Ariko dore izuba, man. Ubu si koko nk'iyo ntabona aka kabunda ntabyara igenda, nari gupfa kabisa. Ye ye ye, siko hari igihe izuba rivuga atakara neza neza. Ariko ashaka niruhukire, ndaje nkomeze urugendo rwanjye rwo kwigira i Kigali. Umva, sinahagarika. Ariko shana niburiye izuba kuko muri iki cyane nabuze n'ikintu. Ariko si ubundi hano hantu nzahabyarira, hano hantu byanje. Rekera Imana. Ni wa muntu ugira amagambo, agira amagambo yaramurenze, akugirira ivuze ivuze. Aravuga. Niyo wamubwira ngo umuhe rino gare amare umunota ataravuga, warahe. Ibyo uvuga ni ukuri, mwana. Ariko kiriya kigabo hari ahantu nagisanze kiri kurwana n'umwana isafuriya iyo bari batetsemo igikoma buri mu gitondo, cyari gifite ivuzi ivuzi nk'icyahanzweho. Tuzane iryo gare tukigerageze nawe. Umva wadebewe, tugiye gushyiraho rino gare, numara umunota utaravuga. Ye, nguvuze ngo iki? Ngo dore n'urwo rutwe nuko kameze. Ngiye ubona ngira ivuze ivuze, arega ibyo mwivugishaga byose sinabumvaga. None ako kagare gashyire urebe ko nagatwara. Umva, ngiye kuri parike, numara umunota utarivuga. Dore ubu ngubu iminota iratangira, ngaho tangira. Ngaho ntari ubu twatanye ntangire. Nizere ko muri bumena catégorie yaryo. No, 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 no.